nta kintu nkikorera uburibwe buri munsi nawe urabibona uko meze ibi byose nibigenda biturika kubera bino byuma mfite hano uyu ni Musabyimana Viateur utuye mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango ahane nyuma yuko abujijwe kugaragaza ikibazo cye bw'umukuru w'igihugu yagiraga uruzinduko muri aka karere ka Ruhango ashaka gusaba umukuru w'igihugu ubufasha bwo kwivuza wa karere ka Ruhango kakamusezeranye ko kazamufashwa ariko kugeza kuri ubu amaso akaba yaraheze mu kirere aba mfite ikibazo cyo kuba mfite ibyuma mu itako byambujije uburyo bwose nageze agisida muri 2002 bikaba byaranzonje hajya kwivuza nabanje kwaka icyiciro cya mitiweli nari ndi mu cya gatatu banshyira mu cya mbere ariko nari n'ubu mitiweli nta kimarira kuko banciye miliyoni 5,940 muri Rwa Faisal amafaranga ndayabura mbigeza ku murenge mbigeza ku karere akarere karambwira ngo nta amafaranga kabona ubwo perezida aza nabarire meya nti njyewe nze nibarize perezida ikibazo cyanjye uko kimeze kuko uburenganzira bwanjye n'ububabare bwanjye burandenze arambwira ati tuzabigukorera nze nibarize perezida ko aje mu Ruhango arambwira ngo wibimubaza twebwe tuzagukorera imvugo yo kujya ngo wivuze arangije ntiyabinkorera uyu mugabo akomeza avuga ko atigeze ahabwa ubufasha ahubwo ko yaje kwihakanwa kuko na nibyo bamusezeranyije Meya ubwe naramubwiye nti ikibazo cyanjye kutagikoze Meya yarambwira ngo nibyo ntabwo nabikubwiye ni naho nagarukiriza icyatumye rero njye mfata inzira nkaza njye nshaka kujya kwirebera perezida kuri presidence kuko n'ubundi yamujije kugira ngo mwibonere noneho mbwe ndajyayo nkuko perezida yatubwiye ngo nidufata emeri ye tuzamwibarize ikibazo kiba kitugoye nayo nibyo njye byatumye nzindukanza mu cyifuzo cye akomeza asaba yuko yahabwa ubufasha ibyuma biri mu matako ye bikaba byamukurwamo icyifuzo cyanjye ni uko ubuyobozi bwankorera ubuvugizi bukamvuza nkava muri aka karengane k'uburwayi umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence kuri iki kibazo avuga ko kugira ngo uyu muturage avurwe ngo ko hakenewe ubufasha bw'umuryango we hamwe n'ubufasha bw'akarere hari igihe rero umuntu aba akeneye amafaranga ugasanga wenda ntabwo ahise abonekera ko ako kanya ariko tuzakomeza dufatikanye turebe ko twa ari tw'umuryango we wamufasha n'icyo natwe twabongeraho kuko ntabwo biba biri ntabwo ari ako kanya yuko amafaranga akenewe na buri muntu wese duhita tuyabona biterwa n'uko angana kuko ni ugusaranganya muri icyo gihe iyo kiganiro icyo twamuhaye nk'iyo mitiweli tuba twaramwishyuriye ariko akaba akeneye ikindi ubu ni ukura ko nacyo cyaboneka ikindi asabwa uretse ku iyo umuntu arwajya kwa muganga birumvikana hanyuma kwa muganga tukavugana n'ubuyobozi bw'akarere tukareba niba iyo fagitire tuzayishyura hanyuma tukabaha uburenganzira bwo kumuvura ibyo rero bikorwa umurwayi ari kwa muganga ubundi uyu muturage ku ruhande rwe agaragaza ko nta mikoro namba afite kuko amaze igihe kigera ku myaka 20 aba mu buribwe ariho ahera asaba kugirirwa neza agafashwa ubwo uyu muturage azahabwa ubufasha ndetse akavurwa iyi nkuru tukaba tuzayigaruka amakuru yacu ataha Janvier Kamanzi BTN TV mu ntara y'Amajyepfo Aba ni bamwe mu baturage batuye mu mirenge itandukanye igize akarere ka Kayonza bavuga ko bafite ikibazo cy'imitangire ya serivisi mu nzego z'ibanze aho bagaragaza ko inshuro nyinshi bagiye ku rwego rw'umurenge batakemuriwe ikibazo ahubwo babwiye gutaha bakazagaruka ejo ibyo bigakorwa inshuro irenze imwe icyo babona nko gusiragizwa ari nako batakaza amafaranga y'ingendo bagasaba ko imyitwarire ya bamwe mu bayobozi yahinduka fata nk'isiragizwa kubera yuko ikibazo cyanjye igihe cyabereye hashize agiye gushira ibyumba by'umweru bibiri ntakirakorwa kandi narahohotewe nkanakubitwa nkakomeretswa hakaba hari n'ibyo nagize kwangiza muri iryo kubitwa ryanjye no kwivuza no kubaho nabi kubera iryo hohoterwa nahuye naryo turarega ugenda uramburwa ibyawe ntugira aho bareza uraburana imanza ntizirangire ukaburana ntuhabwe indangiza rubanza zawe umwaka ugashira ugataha ukibaza impamvu zitaboneka zikakuyobera ibyo waburanye ntihari ibyo bagukorera bakagukora ibyo bishakira twige dufite akarengane kenshi cyane bituruka
kuba wenda muzi yo muziranye bashobora kukuvugira neza mbese bagira amaranga muti waba nta kipe ufite yo kukuvugira ugasanga nta rubanza rwawe ntago bigenze neza. Agaruka kuri iki kibazo cy'imitangire ya serivisi mu buryo butanogeye abayisaba by'umwihariko ku nzego z'ibanze, umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco yibukije ko guhabwa serivisi ku muturage ari inshingano. Asaba abayobozi bafite imyitwarire nk'iyi igamije gusiragiza abaturage kubireka ngo kuko hafashwe ingamba zitandukanye zo guhangana n'iki kibazo. Imitangire ya serivisi izo ni inshingano zacu nk'inzego za Leta ziha abaturage serivisi baba tugomba gutanga serivisi nziza ndetse n'aho bishoboka birakorwa, ariko bitavuze yuko hari igihe hashobora kuba habaho imikorere itari myiza y'abantu ku giti cyabo baba batanga izo serivisi. Iyo binamenyekanye ko ari uko nk'uko byagenze icyo dukora turabikosora. Umuntu watanze serivisi mbi hari icyo amategeko ateganya ku mitangire mibi ya serivisi arahanwa. So twe twakomitinga naho wenda ibyegeranyo cyangwa se amaraporo runaka bagaragaza ko gusubira inyuma ibintu twakwemeza ko dukomeza gukurikirana kugira ngo serivisi abe aricyo kituranga. Ikindi mu mahitamo y'ibyacu byakoze harimo kubaza inshingano. Iyo abantu badakoze inshingano zabo neza barabibaza. Ikindi serivisi ku muturage ni uburenganzira, aza akeneye serivisi ku nzego z'ubuyobozi cyangwa inzego za Leta arayemewe. Aho rero itatanzwe neza n'inshingano zabo kutugaragariza n'ubuyobozi aho byagaragaye yuko iyo serivisi itagenze neza tukabikurikirana. Ikindi niyo habaho yuko urwego rw'umurenge ya serivisi zatanzwe neza umuturage yemererwa kuzamuka ku rundi rwego rwisumbuye urwo yari yasabye serivisi nk'ayo. Icyo gihe rero nk'akarere natwe turabikurikirana. Rero hari inzira nyinshi zakoreshwa kugira ngo serivisi nziza ibungabungwe. Aba baturage bakaba bagaragaza ikibazo mu gihe hashize iminsi mike urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere RGB gisohoye ubushakashatsi bwa 9 bwagaragaje ko urwego rw'imitangire ya serivisi rwagabanyutse amanota asaga 4 kuko umwaka ushize mu 2021 rwari ku kigero cya 81%, ubu rukaba rwageze ku kigero cy'amanota 77.18%. Fulgence Mubasha Nkwaya, BTN TV mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba. Basanzwe bahicira abantu kuko hari n'umupolisi bahiciye na hariya haruguru muri ruhurura bajugunyemo umuntu turabibona. Wowe ugatambuka ukagira ngo ni umugore n'umugabo bari kuganira, uwo muntu njyewe anzengurutse imbwa ikajya inkurura ibitenge kugira ngo banyambure. Mu murenge wa Kigarama, akagari ka Bweranore, aho abatuye muri aka gace kegereye ruhurura bagomeje kuvuga ko bagomeje kugenda bahohoterwa n'abagizi ba nabi, aho babakubitagura bakabambura amatelefone ndetse rimwe na rimwe akagenda hatoragurwa imirambo muri izi ruhurura, cyane ko ngo ahantu ngo nta mutekano uharangwa. Basanzwe bahicira abantu kuko hari n'umupolisi bahiciye na hariya haruguru muri ruhurura bajugunyemo umuntu turabibona. Umutekano barawukora, ariko ikibazo aba bantu bameze nk'aho babanza bagacunga abashinzwe umutekano bakica abantu. Naho saa tanu n'igice ntago wahanyura, birirakora ariko ababa bakorera ibyo bintu aho nta muntu uba ubisobanukiwe ibyo ari byo. Mu nzu wumva abantu bari gutaka aha ngaha muri iki kibuga. Hari haruguru urahanyura ufite telefone, umuntu akaba gukubisa urushyi arayijyanye. Njyewe kubera ko nkunda no gutaha isaha itinze nyuma ya saa yine. Njyewe hariya hari n'abantu bajyaga bahaza bafite imbwa, agahagarara afite imbwa ari kuganira n'umugore. Wowe ugatambuka ukagira ngo ni umugore n'umugabo bari kuganira, uwo muntu njyewe anzengurutse imbwa ikajya inkurura ibitenge kugira ngo banyambure. Kugira ngo nzacanga nzanye umugenzi hejuru ya saa tatu ni ikibazo. Uko mbavuga nti n'ubundi hantu bahora bakorera ubugizi bwa nabi bashobora kuba nanjye bangira nabi. Icyo gihe rero njyewe ahantu ndanahati. Ahantu ntabwo navuga ko umutekano wawe uhagije. Ntabwo uhagije kabisa. Kuko nabo bavuga ngo ni abanyerondo. Ha nese ntibaba ariho abigendeye mu dore haragura bahiciye umupolisi aha muri iki kibuga.
Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo irondo ry'umwuga rikora ngo ariko ngo ababajura babarusha imbaraga ngo bityo ngo irondo iyo bibonye ababajura ngo nabo bakuramo akabo karenge bakiruka bagasaba inzego zisumbuye z'umutekano harimo polisi ndetse n'igisirikare kuba zajya zicungira umutekano muri aka gace kugira ngo umutekano waho barebe ko wagaruka. Angaha hakorwa hashyirwa umutekano ukomeye kugira ngo babashe kumenya abantu babasha kunigira abantu hano inzego zunganira nk'abo banyerondo nk'izi nzego za daso zirahari n'inzego za polisi zirahari hanyuma abanyerondo bacaho na polisi tukaba wenda tubibona inyuma ku buryo ki umuntu yataka agatabara leta nigira kwifasha ahantu kuko hamaze kugwa abantu benshi. Bagumirize Rike n'umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Bweranore aganira na BTN TV yamaganiye kure ibyo abaturage bavuga avuga ko muri aka gace ngo umutekano ari wose. Umutekano inzego zose zirahakorera nta hantu rwose n'iki gihugu wavuga ngo abantu bashikuriza telefone hazi inzego z'umutekano zihari irondo rihari ngo habure kuba hakorwa hashyirwa umutekano. Mu gihe uyu munyamabanga nshingabikorwa avuze ko umutekano ari wose gusa no mu cyumweru cyashize muri aka gace hagaragaye umurambo w'umugabo wari wishwe akajugunywa muri ruhurura byumvikana neza ko uyu munyamabanga nshingabikorwa nta kintu azafasha aba baturage bisaba ko inzego zisumbuye zamanuka zikareba ikibazo cy'abaturage ngo kuko bitabaye ibyo ngibyo ngo abaturage batuye muri aka gace ngo bazakomeza kugenda bahasiga ubuzima. Njye ndi Jehami Iradukunda. Iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.